Niwirengagize kuriya mwana namubyaye njye nawe tutaraho. Ariko uyu mugabo ako umva, wincanga mu mutwe, ntabwo ndinjije, wincanga kuko Mbese hari andi makuru ufite arenze ayo naguhaye? Ariko disi hari umugabo w'umushuti wanjye yarambwiye, buri ibyambwiraga narabyumvaga. Akubwira iki se? Ndi mukuru we. Akubwira iki ra? Hari umugabo Okay. Umva nkubwire, turekere aho ngaho. Icyo Niba ari aya mahoro washatse muri uru Icyo nari nje kukubwira ni iki Ni ngiki, sibyo? Ugomba guha agaciro. Iki? Sibyo? Kuri kiriya cyana. Uriya mwana mureke, mureke. Ntago ari Sibyo? umwana. We nsanga urumva. Umwana ni Ni jyewe, niba ari jye wakoze icyaha, si umwana wagikoze, umwana ni umuziranenge, sibyo? Ariko umwana Ngiye kuryozwa amakosa yanjye niba koko uvuga ko ndi umunyamakosa, urumva? Umva chéri, na muri Bibiliya birimo pe, abana bazazira ibyaha bya ba nyina na basi. Ni ukuvuga ngo nawe urimo arishyura ibyo urakoze. Noneho reka umwana wawe azire ibyawe wateruye ukajyana kuri iriya ndaya. Ariko reka bizire. We nta bushobozi ufite bwo kugira gute, bwo gutanga ingano kuri uriya None mwana. ukaba waparitse kubera iki? Kandi Nta noneho bushobozi mfite. biba ubwa mbere n'ubwa nyuma. Icyiza ni uko Biba ubwa mbere n'ubwa kangahe?